Yes, twongeye twabashuje muri kamera za Reco TV show. Tubishimira cyane rwose kuko mwamaze kuba inshuti zacu, mwamaze kuba abavandimwe kubwo umurava, urukundo mubikorana, mukora subscribe, share, comment and like. Ibyo turabibashimira tubikuye ku mitima yacu. Turashima Imana rero kuba tukiganira kandi kuba mu kiduhanga amaso mukadutega amatwi mu byo dukora byose, natwe tubizeza kutazajya tuva uko, kuba ibiganiro bibubaka kandi byiza kandi byinshi uko bukeye n'uko bwije. Tubashimira subscribe, share, comment and like, tunabashishikariza gukomeza kubikora kugira ngo tujye dukomeza twirebere ibiganiro byiza kandi byinshi. Bye. Yes, twagarutse nanone tuje kwiganirira, tuje kubagezaho ibyiza byinshi, tubizeza uko bukeye n'uko bwije muri kamera za Reco TV show. Uyu munsi tuje twishimye cyane kuko umunsi wagenze neza ndetse turabona dutangiye n'umwaka neza. Gushima Imana aho twarayishimye, tuyishimira yuko umwaka twawurangije mu mahoro, nubwo utubazo tumwe na tumwe tutabura, ariko Imana isigara iri ku ruhande rwacu. Twaje rero uyu munsi twazanye n'umutumirwa muri kamera za Reco TV show, ngira ngo muramuhanga amaso mwiteguye no kumutega amatwi ku biganiro byiza agiye kutugezaho. Ngira ngo reka tubanze tumuhe karibu, then anabibwire amazina ye, nabibwire ni muntu ki, dukomeze tugire ibyo tumubaza nawe akomeze agire ibyo adusubiza. Ni karibu muri kamera za Reco TV show. Muraho neza? Basuje cyane. Imana ishimwe. Ni umukozi w'Imana, ngira ngo ako nari nkibagiwe, turakomeza tumva ibyo atubwira. Ni karibu muri kamera za Reco TV show. Ngira ngo wabibwira amazina. Ni Hakizimana Daniel, umukozi w'Imana, magare Minisiteri Carmel Ministry Pentecost. Yes. Rero niyo mazina yanjye kandi iyo minisiteri njye nyagarariye, njye mukuru wa. Ni byiza, turakoze cyane. Ni Hakizimana Daniel. Hakizimana Daniel rwose turakwishimiye muri kamera za Reco TV show. Nishimiye cyane. Yego, urakoze. Tukaba twishimye twakubwira ngo wicare rwose, utuze, utunganirwe, wiyumve rwose nkaho ibintu rwose nta kibazo kibirimo. Utubwiye ko uri umukozi w'Imana uhagarariye Carmel Ministry. Carmel Ministry ngira ngo irazwi cyane, izwi nk'ivugabutumwa rikomeye rwose kuko tujya tuyumva. Yego, tuguhaye karibu, ngira ngo twatangira tukubaza wakiriye agakiza ute, kuko ibyo kuba waba uhagarariye Carmel ngira ngo biraza nyuma, tubanje kumenya uburyo wakiriye agakiza. Ese wabyawe uri umurokore cyangwa wakakiriye nyuma? Ni karibu abaguhanze amaso, ukomeze ugire icyo ubabwira. Ngira ngo navukiye mu gakiza. Nkurira mu gakiza. Natangiriye i Rwanda bitaga Kibuye, ubu ni Karongi, niyo navukiye. Hanyuma Imana igenda inzamura, uretse ko ntabwo byaje kuza koroha, byaje kuza kubamo ibintu bikomeye cyane kugira ngo isaha tuvugana ngera aho ngeze. Ntabwo byoroshye cyane, ariko nshima Imana kubera ko hari ukuntu yangize muri icyo gihe. Nkiri ku Kibuye, nkiri mutoya, nakoreye mu itorero bita Eglise Presbyterienne. Ni itorero rikomeye cyane rizwi mu Rwanda. Hanyuma mbamo igihe kiragera, hanyuma mama aza gushaka umugabo. Twavuga turi abana babiri, ashatse umugabo, hanyuma tuza gutandukana. Kumva ko bitari byoroshye kugira ngo mama wanjye ashaka umugabo, dushakane dukuze. Nari maze kugira imyaka 15.
rero bisaba ko mba mu buzima bubi bwo guhangayika bwo kujya ku muhanda. Mba ku muhanda igihe kirekire cyane ndakubitika, mva ku Kibuye ndazamuka ngera i Kigali, namaze igihe kinini cyane muri Kigali ndi mu buzima bubi, ariko kubera ko nari naravuganye n'Imana nyiri umuto w'Imana ivugana natwe ko izatugirira neza, rero nkomeza kujya mba muri ubwo buzima bubi, ariko ngasenga nkaba mu bapasiteri benshi, nkaba mu ngo zabo, nkagenda nzamuka gutyo mbana nabo, umwe yamvaho nkafata undi gutyo gutyo, ngenda nkura kugeza igihe Imana yaje gukora ibikomeye nisanga ndi mu Mutara muri Gatsibo. Ngeze muri Gatsibo nabaye nahuye n'umugabo bitaga Sylvestre Ngwabije, uwo ni umuntu ngo ni umubishopu, hanyuma turabana mba mu rugo rwiwe aho hose ukiri umusore, hose na nyiri umusore. Hanyuma igihe kiragera nawe tuza kuza gutandukana, agiye kwiga, yari agiye kwiga muri Ghana. Hanyuma ndongera asubira mu bwa buzima none bwanjye bubi, aho narahangayitse cyane kuko naje kwisanga ahantu hatari heza cyane, uretse ko habaye imbaraga z'Imana, Imana ikabana nawe, naho ubundi ntabwo byari byoroshye. Urakoze cyane, kugira ngo twumvishe, turimo turumva ubuhamya bw'ukuntu wakiriye agakiza, kugira ngo Imana yagucishije muri byinshi. Abaduhanze amaso barakomeza bagutega amatwi ndetse banagukurikirana ibyo ubabwira, kuko ubu ni ubuhamya buri bwubake benshi mu baguhanze amaso bumva yuko hari ugutabarwa. Ubuzima turumva bwari bukaze, bwari bukakaye, kugeza aho uwo mubishopu yagutaye akigendera. Urakomeza utubwire, ndetse n'abaduhanze amaso abagukurikiranye kuri Reco TV show, ese wowe muri ubwo buzima wacagamo wiyakira gute? Wumvaga ko ari uguhamagarwa kw'Imana, cyangwa wumvaga ko ari uguhangayika n'ubundi bikazarangira? Waje gutahura gute ko Imana igukeneye, ishaka kuba yagukoresha muri ibyo byose wacagamo? Kuko ngiye numva abantu Imana igiye ikenera ibacisha muri byinshi. Ese wowe ibyo byose wacagamo watahuye ko ari Imana igukeneye, cyangwa wumvaga yuko n'ubundi atari Imana, n'ubundi ari ubuzima bubi ugomba gucamo? icyo nagusobanuriraga, uwo mugabo ntabwo yantaye, ahubwo igihe cyiwe ku buzima bwanjye n'igihe twagombaga kumarana cyari kirangiye, kugira ngo nkomeze ubundi buzima. Cyambere nari nkuze, nageze mu myaka 23, ntabwo nari kumeza mu rugo rw'umuntu. Urumva ko nawe ntabwo yari kunsiga mu rugo kandi agiye kujya kwiga, kandi yari yaramfashije. Ntacyo namugaye, yakoze ibintu byiza, ntacyo namushinja. Urumbajije ngo mu guhamagarwa, njyewe nakubwiye ko navukiye mu gakiza, ariko mu gakiza Imana avuganaga natwe turi batoya, n'umwana twagiye gusenga, Imana ikavugana natwe turi gusenga, nzabagirira neza, nzabarengera, nzabubakira, ariko twabonaga ko nta cyerekezo, kubera ko bitewe n'ibintu dufite nuko waravukiye mu bakene. Noneho Imana avugana nawe ukumva gusa ni nzayimana yakomeje kuba muri njyewe. Noneho nkumva yuko nubwo mpangayika, ariko byanze bikunze umugambi w'Imana uzasohora ku buzima bwawe. Rero urumva nagiye mbamva aho ngaho, nsubira mu guhangayika, nongera kwisanga kandi nanone ndi Bugande, ndi Kampala mbaye mvuga ubutumwa ku muhanda, mbwiriza ubutumwa maze gukura, maze gusobanukirwa neza, kuvuga ngo noneho ndiyakiriye, ngiye gukorera Imana, kuko nabonaga ko mbese ubuzima bwanjye ari gukorera Imana, ariho nzatabarirwa nta handi. Amen. Rero mvuga Imana iranzamura. Byari ibintu bitoroshye, byari bikomeye, Kampala bikomeye, bikaze. Urumva no kuba mu gihugu ukirimo utazi n'ururimi ni ikintu kitoroshye, ariko Imana ikomeza kubana nanjye. Urumva rero ko byari mu mugambi w'Imana. Niyo mpamvu nanjye navuga ngo nanjye nzemera nkorera Imana, kuko numvaga ko byanze bikunze nyuma y'ubwo buzima, cyangwa ubuzima nari mfite, Imana izahindura amateka, nkagira ubundi buzima bwiza. Urakoze cyane. Abaduhanze amaso, uno mukozi w'Imana wazanye muri kamera za Reco TV show, ni umukozi w'Imana rwose uzwi ko akorera Imana abikuye ku mutima, nta buryarya, nk'uko akomeza abitubwira. Natwe rwose tumufiteho ubuhamya, ndetse n'abantu benshi, ku buryo rwose n'ibwirizabutumwa rye rifite abantu benshi,
rwose arakomeza abitubwira. Murumva uburyo yagiye ahamagarwa n'Uwiteka kugira ngo yabyinjiye akiri muto, akabigumamo rwose ntacike intege, ntiyite ku buzima yacagamo bubi bukakaye, ariko agakomeza akavuga ati ngomba gukorera Imana mpaka igihe izampa icyerekezo, mpaka igihe izantabarira, ndetse arakomeza abitubwira. Yego twumvishe ko wabwirije mu Kampala ku mihanda, ubuzima bwari bugoye n'icyo, ariko ukomeza gushinga ibirindiro kubwo umuhamagaro wawe wazirikanaga ukiri muto. Noneho ndumva imyaka uko wagendaga ugenda muri ubwo buzima, imyaka yagendaga ikura, waje gutekereza ute gushaka umugore? Ese ukimara gushaka umugore ubuzima bwo gukizwa bwarakomeje, cyangwa hari uburyo wasubiraga inyuma ukongera ukabyuka? Ngira ngo watubwira abaduhanze amaso kugira ngo bakomeze bumve intahe zawe. ubwo naje kuva muri Kampala, mvuye muri Kampala nimukira mu mujyi wa Mbarara. Ngarukiye mu mujyi wa Mbarara, maze kuba mu buzima butoroshye, ariko ngasenga, nkabwiriza ubutumwa. Rero igihe kuko nta mibereho nari mfite, kandi ntabwo byari byoroshye. Rero nza kujya gusengera mu rusengero rumwe ngezemo. Wumva ko nubwo navugaga ubutumwa, ariko ndi n'umuririmbyi, ndaririmba. Rero nkagenda muri izo nsengero ngiye kuririmba. Rero ngiye mu rusengero umunsi umwe, muramo n'umukobwa ariwe madamu wanjye, arankunda nanjye ndamukunda. Umva ntabwo byari byoroshye, tubana gutyo tuganira ku matelefone, bigenda biza gake. Aza kumbwira ati rero ngiye igihe cyo gushaka kirageze, kandi hari umugabo wenda kuza kumushaka uvuye hanze, uvuye i Burayi. Arambaza ati se wowe wumva byibura wenda twashakana, urumva byazashoboka? Ariko nareba nkabona nyine, urumva kumubwira ngo bizavamo, kandi nta buzima, nta n'agafaranga, nta n'agashiringi, byari ikibazo gikomeye. Avuga ngo rwose ni Imana yonyine. Ubu rero byaje kuba ibintu birebire, numva na buzima ngera igihe ubwo barambwira ati tubane. Ubwo turiyandayanda turabana mu buzima busanzwe. Nta mafaranga nari mfite amafaranga dukeya. Nkodesha inzu amezi 3, tugera nkodesha inzu y'imitwaro 4, nkodesha amezi 3, ngura akamatora gato gasanzwe. Ariko nagushijwe nyine n'ubuzima n'imibereho. Rero byansubije inyuma, ndagwa mara imyaka 3 mu inzoga. Rero numva ni n'urugendo rurerure cyane, babyumva n'amasizoni byacu, bari amasizoni, murabikubwiye n'ibintu birebire, ndagwa. Urakoze cyane. Ngira ngo abaduhanze amaso murumva ubuhamya buri gutangwa bufitemo inyigisho. Kuba uri umukozi w'Imana ugomba kugira imbaraga zitandukanye ukura ku Mana. Murabizi abasenga uburyo tugomba kubigenza, kuko nanjye ndasenga. Urumva ko Satani ntabwo aba akoroheye, azana kino akazana kino. Murumva uno mukozi w'Imana uburyo yari abirimo neza, ariko akaza kugwa. Twumvishe ko yaguye amaze kuzana umugore, ubuzima bwakomeje bukomeza kwanga. Satani abamuteje inzoga kugira ngo we yumve ko yagira amahoro muri we. None ni ibintu bibabaje cyane, ariko turashima Imana kuba Imana yarongeye ikaguhagurutsa. Nabaza ni umugore akimara kubona ubuzima buhindutse, yakwemeye ntacyo ufite, arihangana. None umuntu yemeye azi ko ari umurokore, mwahuriye mu rusengero niko watubwiye, akabona ubuzima burahindutse, utangiye kunywa inzoga, utangiye, ngira ngo iyo unywa inzoga haziraho n'ibindi byaha byinshi, kurwana, gusambana, ibiki byose. Satani niho ahagurukira kuko aba amaze kukunesha. Umugore yabyiyakiriye ate? Ese yabaga mu munezero, cyangwa nawe hari agahinda kariho icyo gihe wibuka ukumva ko wamuteraga agahinda cyane? Yarihanganye se, cyangwa mwaratandukanye? Aho watubwira utangiye kunywa izo nzoga Satani yakubase, uko mu rugo byagenze. Mudamu wanjye we yakomeje gusenga, byose byambaga asenga,
imvugo y'Imana Imana avuganaga nayo kizangirira neza izangarura muri system amen yarabizi rero yarategereje ku gihe cyo kizagera nagaruka yarabyihanganiye yarihanganye ni byiza urakoze cyane kugira ngo turakomeza kumva intahe ngira ngo ni mu rurimi rw'ikirundi ubuhamya mu rurimi rw'ikinyarwanda umugore ngo yarabyihanganiye ngira ngo abaduhanze amaso hari abagore ushobora kuba ufite umufasha nawe satani afite uburyo yamugushije ngira ngo urumva ko ugomba kwihangana ugakomeza ugasenga kuko no mugore yageze aho aranesha yarihanganye mugabo nta gafaranga kari gahari noneho nakabonetse gatangira kujya mu nzoga numva byari ibintu bibabaje mwakomeje urugendo komeza urugendo komeza kunywa inzoga noneho waje gufata icyemezo ryari cyo kuvuga ngo uraziretse ugarutse noneho mu gakiza ari naho ubakiye ino ministeri no bwiriza butumwa waje ku bigenza ute se hari ikimana yagukoze tuzi ko bamwe Imana ishobora kurwaza nk'uburwayi kugira uyigarukire ishobora kukwereka yuko cyangwa ugafungwa kugira ngo uyigarukire uri muri ako kavuyo cyangwa ugakubitwa icupa amenya akavamo niki cyagutinyishije kugira ngo wongere uvuge ati reka ngende nkorera ino Mana ntazanapfa bimeze nabi ngira ngo aho ngaho mu by'ukuri naje kwakira message nyinshi z'abanyamasengesho banuzi bakaza kumbwira Dani Imana iragushaka umwami arambwira ati umva nkubwire kandi ukuntu Imana ivuganye nanjye umugabo kandi w'umupasiteri arambwira ati Imana ivuganye nanjye namye ngo kugira ngo iguhombe izankwiriye cyane umva ngize mu bwo nza gufata abandi ngiye kumara iminsi 3 nicare mu rugo maze nitekereza kuko ndebe neza kuko ibi bintu bimeze biti nayo nonaga nk'ibintu bimeze ntago nasobanukirwaga neza mara iminsi 3 umunsi wa mbere nirirwa mu rugo umunsi wa kabiri nirirwa mu rugo umunsi wa gatatu nirirwa mu rugo nindyamye ninjoro mbona ngo mfa mbona abantu baza kumfata nagarara bafite imihini abandi bafite imihoro abandi bafite amashoka baraza baramfata baramboha bamwe ngo igihe cyane kirarangiye ngo nisezere barantwaye bagiye kunyica baranjyana bangwita inkoni nyinshi ubona yereko rirerire cyane byari yereko riteye ubwoba cyane cyane ariko ngo ni cyane ndakubitika barangwita ndahindana urumva yereko narimazemo nk'amasaha nahere nka saa 3 ngera nka saa 8 z'ijoro Mana yamanutse ibintu bimeze nabi bikomeye cyane hanyuma finali ngo barangira amagezano ngo bari bateguye kumpamba ku cyobo ngeze kuri icyo cyobo mpasanga abandi bantu bari bacukuye bategereje ko banzana barabaza ngo kuko mwamutirije byagenze bite ngo yaje ngo mu nzira agenda gake ngo yatunaniye ngo ariko ngo nta kibazo amasanga turamujije ngo isaha yo kumuhamba no kumwica irageze nta kibazo none mugera ndi cyo cyobo nkomeza kwitegereza none umugabo mwambaza ngo ariko ngo ndashaka kugira ngo nibwo nabonye mbona ibintu abadayimoni kuntu bateye cyangwa se abantu bahanzwe n'abadayimoni nabonaga abantu bafite imisatsi kwa kuno none bagenda bandikaho zanayike mu bitwe ko umuntu afite ibintu by'imikasi biri mu mutwe bikasakase izanyogosha ngo n'ibintu bisongo bimeze nk'ibihembe bandi bagera bazirika ubwanwa bakabusongora koza umuntu afite ubwanwa rusongoye mbone abo bantu bari baramungaho ngo bari bagiye kunyica noneho umukuru abarambwira ati rero ti amasaha yageze agira vuba tubwirije ijambo rya muri uvugira hano hantu kugira ngo turangize gahunda birangire byari ibintu bitoroshye bikomeye bikaze cyane hanyuma ndangije ubwo ngubwo ndavuga nti rwose nti ubungu ko kweri murangije birarangiye ngo uvuga ibyanyuma ngo tuzabwira abana bawe n'umudamu kuko n'ubundi wagiye kujya ute cyo kugenda cyagize ngo ngiye kumva none numva ijwi rirambwiye ati numva ijwi rirambwiye ariko nta bintu wakwibutsa Imana wakoze wavuga muri ibi bintu ukagira ikintu wavuga cyakuvana cyakurengera ijwi ry'Imana rivugira muri ngewe rikimara kuvuga nahise ntangira kuvuga nabango nagiye kuvuga ubutumwa nibuka abona vuga ubutumwa za Rwemasha hano ku mupaka wa Nyagatare mvuga nibuka abona nagiye za Rwimiyaga mvuga ubutumwa za Kabarore mvuga umutara wose nagiye mvuga ubutumwa ndirimba ndabivuga byose mbere ngiye kubona umuntu umucura amanutse kubise hasi babagabo bose bikubise hasi bagabubana ngo banzirikiye ku giti narimbo kimeze gutya mboye ku giti ngiye kubona mu marayika araje yambaye ibintu by'imyeru n'umugabo wambaye ibintu by'imyeru mishuba ko ari marayika arafata imigozi arayica bangu uhereye none ahangajya kumure
ntabwo natangiye rwanjye no rwa kabiri sasa ngo kugira ngo ninjire muri systeme noneho ushasha ngaruke no ngarukana izindi imbaraga naho ngo byavuye. Urakoze cyane, urakoze rwose. Abaduhanze amaso murakomeza mwumva ubuhamya bw'uko Imana igarura umuntu, ariko we yagize Imana, hari ubigenderamo akanabipfiramo, ariko urumva ukuntu Imana yamutabaye. Iryo yerekwa rwose ni yerekwa rikaze. Uramutse weretswe muri ubwo buryo ntiwakira agakiza, waba ufite icyo ushaka ku Mana. Murumva, murabyumvisha ukuntu Imana yamwiyeretse agiye kwicwa, yeretswe Satani n'abakozi be uburyo batwara abantu naho babicira, ariko Imana ihagarara ku ruhande rwe kubera imirimo yayibukije. Ese wowe n'iki wibutse Imana cyuyikorera cyangwa cyo wayikoreye ku buryo wagera mu kaga ukaba wavuga ati Imana ntabara, nagukoreye kino, narakuririmbiye, navugirije ubutumwa, nafashije imfubyi, abapfakazi, abakene ndabafasha. Gira nawe icyo wazibutse Imana ugeze mu bihe bigoye, kuko Satani ntago atworoyeye, abakuri impande n'impande akuzengurutse kugira ngo agire icyo gukora. Tuzi ko yaje kwica, kwiba ndetse no kurimbura. Ubuhamya rero umukozi w'Imana akomeje arabuduha, ngira ngo nyuma y'iryo yerekwa niho yatinya aravuga ati Mana ngiye kugukorera, Mana ngiye kugukorera. Twakomeje tubabwira yuko ari umukozi w'Imana ndetse afite n'ibwirizabutumwa rikaze rikomeye. Ngira ngo uratubwira wahise upanga guhita ukora ibwirizabutumwa, bitubwiyeho ngo ni Mount is it? Mount Carmel Ministry. Ni ibwirizabutumwa rikomeye cyane riri guca ibintu hirya no hino. Ngira ngo uzajya ujya kuri YouTube wandikemo Mount Carmel Ministry, uzajya ubona byinshi kandi byiza, ubutumwa, ubuhamya, abakozi b'Imana, abahanuzi bakora umurimo ndetse bayobowe n'uno mukozi w'Imana. Ngira ngo n'iki Imana yamushakagamo. Wahise uvuga ati reka ntangire ivuga butumwa. Ese iryo vuga butumwa waritangiye wenyine, waritangiranye n'abantu bangahe, waritangiranye n'umugore wawe, bimeze bite? Ubwo muri iryo joro rero imaze kumagana ngo irambira ngo uhere none ahanga amaze gutabarirwa kuri aho hantu jya kunkorera. Nahise mva mwiyerekwa. Mvuye mwiyerekwa ijwi mbara ngo ni wongera kuryama kandi bagabo ni bagaruka barakwica. Numva ibintu birakomeye. Ngo mudamu rwanda madamu rero ibintu birakomeye ubu ngubu dore irampamagaye kandi mpamagaye muri iri joro nta kundi byagera umuntu agiye. Ndabyuka mfata Bibiliya, mfata madamu avuga ati kugiye muri iri joro umugabo wanjye bite. Ndavuga ni wowe nta kundi byagenda. Burya akababwira bene data, Imana abantu benshi ntabwo baramenya imbaraga zayo. Ibintu by'Imana ntabwo vuga ngo nibiguhamagaye ngo nzaba nze ejo. Hoya, iyi guhamagaye ni nona nta byejo, nta by'amasaha. Hoya ni nona ahangaha. Hanyuma nibwo navuye mu nzu ndasohoka, ndamukingura urugi ndagenda ndamuzana. Ariko se n'ubu nta nabona basenga, wenda bari basenga uyu munsi muri joro nkabasanga nko mu cyumba cy'amasengesho, nkagerayo nkasengana nabo, nkarara nsengana nabo, kumva rwose isaha yo kunyaga ngo kujya gusenga. Urakoze, ngira ngo murumva. Turarangiza tumusabe ni nomero arayitubwira kugira ngo abagowe, abafite ibibazo, indwara zananiranye bagane Karumeli, Imana ibigenze neza. Abakiriyeyo ni benshi, nanjye mfite ubuhamya rwose bwinshi bw'abagiye bakirirayo, Imana igiye itabara. Ngira ngo twamubaza ese mu gukorera Imana haba harimo ibibazo, ese hari ukwaguka kundi waba ukeneye kugira abaduhanze amaso? Uko abakorera Imana ni benshi, ntabwo ari njye nyine, ntabwo ari we wenyine, isi yose abakorera Imana barahari. Hari ukwaguka kundi waba ukeneye wenda ku buryo abaduhanze amaso, abakunda Imana bashobora kuba bagufasha kugira ngo hakore kwaguka kw'iryo bwirizwa butumwa ribe ryamenyekana isi yose, rireke kuba ryasigara hamwe. Ni buye bufasha cyangwa inama waba nkawe ukeneye kugira ngo
agire gutabarwa kwaboneka kugira ngo ukomeze ukore umurimo w'Imana, Satani atazongera kugira uburyo yitambika. Karibu. Ngira ngo inama nagira abantu nuko begera Imana cya mbere, kandi ikindi navuga ibintu cyane cyane ibintu
kandi byinshi. Bye bye, turi kumwe isaha isegonda ndetse n'umunota. Mukozi w'Imana, Imana ikugirire neza. Imana irakoze cyane. Yego.